Ntabwo twishyuye umutekano ra. Ibishingwa twarabyishyuye. Amayino. Nari nzi ko ari imodoka nyinguriye, uretse gatoya. Njyewe nakwemera kwinjira wambaye gutyo? Barakubeshye, njyewe ntabwo ari uko bantwara. Ku bugabo bw'iki gihe we. Ndakagabo kawe. Ahubwo nyokobuja arahari? Eh? Nyokobuja arahari? Sheva arahari? Sinaguzi ko ndi boss hano. Uretse gatoya, genda gake, njye ndi boss hano. Vraiment, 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 kwase kwase kwase. Ariko ibiba mu rugo Kwa pura. byose ni gutyo bimeze. Kwase kwa pura, njyewe ndi hano mu rugo, utuntu nk'utu ngutu wa. Eh, nyokobuja mba ari bese sha. Vaho vaho wagasaza. Ego mwana. Ngaho vaho chéri, ngaho vaho. Ubuze. Vaho shu. Subiramo akandi. Reka ninjire chéri. Chéri, ariko utugabanye utwo tuntu uba wambara. Ewe we. Nta kibazo nari mfite. Umugore aragito, sorry. Zabaye. Aragitosa, aragitosa, aragitosa. Abantu, ariko sha uranyibye. Amakuru se? Ni meza. Meze neza. Si ubibona Sa se? mukobwa mama yagiye. Sha ntumbaze, iranshinzi. Mana yanjye we. Wimbaza uriya. Ateye agahinda. Ese kamubaza, umukobwa ungana nkawe ufite akazi wikorera, urirwa mu matiku n'uriya mukobwa ukorera amafaranga yawe, wazagiye kwikodeshereza se ukibana? Sha nta makuru ufite. Hano ibintu byose ntabwo mufanga, ntabwo Ahubwo wagenda ahubwo si kwikodeshereza. Wavuze ko ari njyewe buri kimwe cyose ukimukorera sha, n'imyenda yanjye niwe uyambara. None se urabura iki? Aba nawe arashimye kuba inganzwa da, ntawamenye. Ariko nyine ndaza kubitekerezaho. Uriya Amakuru se mukobwa mashyashya sha? sinzi. Njye nsigaye mfite ibishuka dati. Uzi noneho nahise. Kagira inkuru. Eh, mana yanjye koko. Mfite chéri. Mushyashya kitari James? Eh, koko nta makuru ufite? Ahubwo ntabwo nakubwiye inkuru. Uriya nawe baramubona afite abagabo. James aze kuntereta azi ko njye nawe turi inshuti. Ntabwo yabikora, reka reka, uramubeshyera. Ugizwe namujyana, ndamuguhariye. Yandetinze ngo dusohokane, ndamubwira ati ntabwo mfite ipfunwe ryo kwicarana nawe. Yarakubeshyaga. Yambeshyaga iki? Uriya ahubwo uriya ngiye dusohokanye ni njye wamwishyurira, ko twe turi ku bashuga daddy chéri, sugar daddy. Kandi akanyenyeri sheke zikaza, aragenda akagusohokana hariya hepfo mu kabari bakoresha Njye mfite agakoko. Chéri, mfite undi muchéri mukuru. Muchéri wuhese turebe? Turebe. Ni ba bandi bawe. Nyereka se iyo mbwa yawe turebera, turebe ko basi. Uramenye, uramenye. Ndamenye iki se? Umugabo. Ndamenye iki se? Sha, Ariko nagukubita. Ariko ntimugakunda kuki tubabwiza ukuri Sha mukabyara? nagukubita. Urashaka ko nkubeshya? Nahise nkubwire, njye rwose aho ndayamanitse. Siko ariwe nshuti y'umukobwa utazi kwita ku bagabo ngira, ari wowe ngira nshuti ariko Si ubwo nahise ni wowe uri kubivuga? Ni njye uri Cyangwa kubivuga. ni njye uri kubwira? Niwe ndi kubibwira. Washatse abagabo chéri bafite wi usa nk'akara kaguteye inda kakumarira iki? Wenda usibye ko utari umukobwa wo kuyibyara da. Nahise ni wowe uri kumbwira gutyo? Niyo kukubwira uko. Ni wowe? Ni njye. N'inshuti nari nizeye, ni wowe? Wari wizeye se iki? Ariko ntimugakunda abantu bababwiza ukuri. Mubeshye nze ngusekere ngo ufite umugabo muzima, ngenda njya kubibwira abandi ati iki kiriya cyangwa se ni igiki. Ibyo reka tubahane mu mwumva muhari. Ariko nahise Iki? Uzi ko nabara kabiri wasohotse hano. Nawanjye ngira chéri, utekereza ko nawanjye ngira? Ndi Njye naje kumva kugusura, ntabwo naje gutongana nawe hano, sibyo? Ndi kukubwira naje kugusura, ntabwo naje gutongana nawe hano. Komeza unyibwire inkuru z'abagabo gusa, akantu mubwiye ugatekerezaho, nshuti yanjye, sinkwanga. Ariko uzi ko wireba. Nireba iki? Nireba iki? Okay, ngareka Ushobora tubireke. uriya mukobwa mubana nyibwirire ahubwo muchéri Tubireke, wawe reka ugiye kunyereka. tubireke. Ni wese ko utamunyeretse? Mukwereke. Nshaka na Uzi ko kera. hari cyose he, ariko se kuramutwara. Turebe ahubwo, ntuzamunyereka atazancegera, turebe. Eh, eh. Nawe watinze, ntabwo Dose uramugeraho. Ngo yose. Wazibwira ufite amafaranga. He, arayafite, arimo arajesita. Ikibazo cyawe, ntabwo washobora kumukura nk'ubu wakahise umuha chéri, ngize akabazo. Ubu ari mu kazi, man, ubu ari mu kazi. Muhamagaye namwiciye akazi, ariko mu kanya ndibuze kumuhamagara. Ese mwahuriye hera? Yesu we, mu kazi, nazi uko dukorana. Ariko ibintu ndi kukubwira ubitekerezo, uriya mukobwa muzatandukane, ntabwo ari inshuti nzima mwabana. Sha, wimbwira, uriya we angeze hano nenda no kumuroga. Ese mwazashatse umukozi? Siko ngeze ku marembo ngiye nkikanga, nkavuga ati mwarimutse. Ubu none hari ahantu hasa kuri. Nta kintu mvuga. Noneho mufite akazamu kagira ubugambo. Uza Mana ahantu yanjye. ari, Siko yari agiye uza ahantu kunsubizayo ngo nambaye ubusa, kabazamu mugira. Uriya nawe arananiranye, man. Ariko mukora Abantu isuku, nta mukobwa kamubwira. w'umwanda si nka James agutungaga mu karagasa yazakugira umugore n'uwo mwanda. Uwakubwira ko nakoropye. Ubu iyi nzira akoropye, iyi tapi, ubu iyi tapi irahanaguye. Iyi tapi irahanaguye. Wabireka. Reba imirayi yatonze. Wabireka. Ubu ngubu ko maze iminsi mu kazi, ko ntaha muri weekend, naje nawe nsanga ibintu birajagara, ibiki, yagiye Ese uko mwese gusinda. muba mwagiye, ugiye usiga ukoropye iyi nzu, ninde wakinjiramo ngo arayanduza? Oya, mwirwana, mwirwana. Nyine ndimo ndibaza, ibaze kuba njya gusuzugura rwo rwo rukundo utangiye kunsuzugura. Oya, njye do nambara gutya reba. Sabizeze, sabizeze, sabizeze cyatse. Nibyo mbahubwira reka Mana. nkubwire. Oya, chéri wanjye, mva No nkubwire. kunywesha inzoga nabikunda. Oya, buriya nagira ngo ndebe niba ubonye ariko uretse gato nkubwire akantu kamwe. Buriya reka nkubwire, banza ndebe, banza ndebe. Gusa uramureba, urabishoboye. Buriya ku isura uwa mbere ukanikurikira. Iyi uzi ikintu nkunda? Buriya nkunda ukuntu utere ibinyashiwe ewe. Ariko se reka nkubaze. Reka nawe uri mwiza, ntabwo Reka nkwibaze. uri mwiza. Aribyo undi bya byishimo wambwiye urabimpa cyangwa ntabwo ubimpa? Ibyishimo njye nawe tuje turaba aba mu kanya gato uyu umwe, njye nawe, wowe, njyewe, umwe, uyu umwe. Rero nta muntu uri n'umwe uri buturagure. Nta wundi, ni njye. Nizere ko iyi nyagupfa nyagutumbagara. Rekana n'abazamu. Ariko se ko mbona babaye kure? Ndatwererekanye wa gicucu. Njye utazambona gutya, afite ba mabuja ba babica. Shida. Karame. Sinongera kukubona, wagenda wahaguma nikureba, ariko sinumva umuntu mpamangira kuri uru rugi. Umbabarire, umbabarire, ndarushye, ngiye kuruhuka. Twizere kwicara. Mabuja, mva mubwire. Shida, amagambo yawe menshi. Chéri, iyizire muri. Chéri, injira. Muri. Abakobwa bazima mubyemere katubahane. Uri kugira ngo ngende njye kubivuga, nagiye rero, wareka nkabikubwira uhari se? Njye se Wenda ko isoni ziri bukwice nawe ukazisubira. Uzi si kizima, njye umwanzuro nafashe, ngiye gushaka umukozi aza Murute pe. akore Murute. amasuku Basi hano ujye mu umubwira ati rugo. Umuriro n'amazi ujye ubyishyura wenyine, nanjye nzajya menya nishyura umukozi, ariko inzu igiye isa neza. Amazi se yo arayishyura? Ese cyangwa ibintu byose kujya mu mufatanya? kabari agasinda. Usanga ese ibintu byose mufatanya? Sha, wabireka. Ubu muraza murarane wumva imyuka y'inzoga. Wabireka. Ararakurikira rwose, ejo uzabyuka umukobwa muzima ngo umeze. Ariko mu gitondo ndamwirukana agenda. Erega nanjye nibyo nshaka kureba, ndashaka kureba uko Wamubonye? Aka ugwa ahandi, utaza kugwa wa mukobwa we wahandi, wahandi, wahandi. Nanjye mpereza, mpereza. Ishyano Ngaho tubana ndebera. naryo, Mana yanjye. Ngaho Ishyano ndebera. tubana, ishyano Ndebera ukuntu tubana. N'umwenda wanjye ukuntu aba yawugize, ngaho ndebera. Iri shyano sinzi warikuye kandi. Umva, twubahane muko, sindisha no twubahane. Ako Mana. Twubahane, twubahane. Shema, Shema. Twubahane. Shema, Shema, kuki umbanira nabi? Ishyano ni umukobwa ungana nkawe. Shema, se tumaranye imyaka 4 tubana. Oya. Si ubwa mbere. Winkoraho, utampirika, utampirika. Se wagumye hamwe nawe ko utishoboye, uri mu Nyine biki? mbabwire, ni ukuri nasinze. Nayisingiye rwose, ubu ngubu ndarambiwe. Nasinze, nasinze. Ngaho Ariko- ngaho mundebere. Ni ukuri. Mbese mu mwanya nyine, tumwumve, numva nyine katwumve. mbabwire. Kumvuga inzoga. Nari nzanye na chéri wanjye, kiriya nacyo kiransindisha. Kibona kinambwira ngo tuzabana, uza kubana no kunsindira ibibazo nahuye nabyo kuri iyi si. Uzi ko numiwe buriya? Agushima, uzi ko namuhinzaga kubera Ngaho nyumvira, umukobwa nkawe ungana gutyo, ufite ubwenge, utekereza. Ari witwa Nice. Ngaho nyumvira. Uwo tubana, umuzamu, uwo dukundana, bose kimwe. Nice. Basi. Wanyumvira. Mba mbabwire, sibyo? Mureke mbabwishe vuba, mureke nkubwire, wamubariye. Ako se uragiye kutishoboye? Mwambare mukamuha umwanya, basi nkamuzana, sibyo? Muzara mujyana yose, mugiye gukora iki? Umuzana no kumara iki? Nice, wabonye Nakumira. ishyano mfite hano muri Nakubwira ngo uru jya rugo. kwibana, ugiye kubana nawe akunukira inzoga akurukira. Naramwihanganiye. Uyu mukobwa Umva, wajya umugira ariko inama. sinzi. Agira umwanda. Wese ashaka kumugira inama uhora Umva, yigiriye. azana abagabo. Kuri kuvuga ngo acyura abagabo ni abakecuru, numva. Si ubwa kuba mu myaka Basi reka si- nkwisabira akantu. Si bwo bwa Genda umanze mbere. ujye koga, genda. Ndagiyeyo. Genda, genda. Nyine uzanye umugabo muri uyu munuko. Nyine Genda. basi mbabara shiva, umva nyine nzanye nawe umuchéri wanjye. Sinakubwira, hari ikintu nguhisha? Hari ikintu nguhisha? Vugisha ukuri. Utambwiye ko Nyine- wagiye kunywa inzoga. Nyine yampamagaye ntunguye nyine. Eh? Ariko umva nyine mubwire ati sibyo. Oya. Cyaza urihangana, mukobwa we. Gukizwa, umva basi mumbabarire, mumbabarire muzane, sibyo? Ahubwo uzi uko ndi kukureba nkumva unteye n'iseseme. Ngaho da wese. Siko muri nanjye mbura isa niyo yayo. Mana, gusazira mu bana bataraba. Ariko ubundi mwari muri gutingana, mwari muri mu make. Wabanza ukarwana n'urwaye ko nawe utishoboye. Se wa wundi tuzanye wagiye, mana? Ngaho ndebe, ageze n'ahaza n'abasinzi mu buriri bwanjye. Ntabwo wa mukobwa urihangana. Ngiye gukizwa, ngiye gukizwa. Ngaho ndebera nawe. Cyane. Ko wandebeye wa wundi ngo uzakora amasuku ngo agakora Ibibazo. koko. Ibibazo. Ibibazo uri kwibaza. Ngaho ndebera. Ariko baye. Ariko banza wumve nyine, banza wumve icyo nshaka kukubwira. Nizere ko uretse gatoya, uretse gatoya. Oya, ariko banza ureke, sinakubwiye ngo wikare umuntu w'iniga. Mubasha njyewe, umuryango wanjye, akazi kanjye nashimwe. Wanyuma w'imvura urumva. Ikibazo cyawe usigaye uzira amagambo, usigaye uzira amagambo menshi ubundi. Ngo basigaye bakugerekaho abagabo we. Ngaho ndebera, ngaho ndebera. Si wanyemereye keya, icyo nshaka ni keya. Bagiye nigeshe, tubaha Ni akanya. keya, nta Tubaha kindi. akanya pe. Baba muzagwa hanze. Keya zonyine. Nta kibazo. Ubundi umbwira ngo tuzabana, nakwerekanye mu rugo iwanyu nturahanjana. Ariko se ko muri aho wagira ngo hari koperative? Bareke bagende, bagende, bagende. N'abatinganyi, n'abatinganyi. N'abatinganyi basigaye abana bato. Nanjye benyobere. Ariko se mama ushaka kuzajya.